abazi ko adashobora kujya mu muhanda adafite agapfukamunwa. Baba bajyanama bamenye ko hari ingo zidafite udupfukamunwa, Leta ishyira kugura robo, Leta itanga amafaranga abantu bakora udupfukamunwa. None se ya robo niyo azayitungiwe mu rugo, Leta yaguze azayitungiwe mu rugo ajya gukoresha. Nuko hari igihe nabyo navugaga bashora amafaranga ntu hadakwiriye mu gihe kitari ngombwa, bitari ngombwa asanga bashora amafaranga mu bintu bidafitiye inyungu abaturage. Bashora amafaranga kugura za drone na za robo. Uyu munsi basanze icyorezo kirimo gikara, bavuga bati none tugiye kwifashisha n'abajyanama. Hari ahantu haba le débat zinyuranye ni muri kaminuza, kuko muri kaminuza icyo bakora ni iki, ntabwo ari nko muri primaire cyangwa secondaire. Mwarimu ufite n'uburenganzira undi muri kaminuza no kujya impaka na mwarimu ukambwira ko ibyo ntimo kuvuga atari byo, kuko ni hahandi muri kaminuza icyo ugomba gukora ni iki, ni ugutyaza bwa bwenge bwa bukakugisha uburyo bwo gutekereza bw'imitekerereze, ni ivomo ry'ubwenge. Kubona rero ivomo ry'ubwenge hahandi hagomba kuba débat zazindi zinyuranye. Abayobozi baho hantu batinyuka gufata umwarimu umwe uhakora bakamubwira bati ibintu uvuga ntabwo tubyemere, ntabwo byemerewe. Bari ikintu numvise kinkubise hasi n'icyo ngicyo. Ye niyo mpamvu navugaga none se beka ijemo gukora mi, kuko beka nayo ni banke y'ubucuruzi. Donko beka ntabwo izakorera Leta kubuntu. Niba beka ije gufata amafaranga ibyo byose beka yo ifaranga rigomba kubyaririndi, kuko niyo principe ya banki nacyo banki ibereye ho n'ubucuruzi amafaranga. Niyo mpamvu nge mvuga nti Leta ye ifite abakozi muri finance naba ari bo bashyikirana nabo bacuruzi bakeneye izo nguzanyo, Leta yibahe ye kwinjizamo abantu nabo bacuruza, kuko niciyemo abantu bacuruza ntabwo wa muntu yashakaga gufasha amafaranga azagira icyo amumarira. Niyo mpamvu uzasanga nyine abantu batinya kuyafata, kuko baratinya nase baragira ngo abantu bose bafate imyenda batangiye za cheque sans provision, za cheque zitazigamiye. Ntabwo ari byo. Ntabwo niba dushaka kuzamura ubukungu bw'igihugu cyacu nidufate n'ibyemezo koko bifasha abantu kuva muri ubwo bukungu, kuko reba niba amafaranga baravugaga bati ibigo by'abigenga bizafatamo amafaranga none ubuzima bw'abantu bukomeze, bakaba baratinye kuyafata. Ni ukuvuga ko icyo cyemezo cyarafashwe ariko mu by'ukuri ntacyo kimariye cya kigo. Nubwo Leta ivuga ngo icyo cyemezo gifata icyo kigo, ariko icyo kigo ntacyo bikimariye. Mwarimu ntacyo yungutse, kuko ikigo cyatinye gufata amafaranga mwarimu ntiyahembwa. Ikindi cyemezo cyafashwe nkibaza ntese nk'iki cyemezo cyo gifashwe ngo kimariye. Ministre w'intebe ubwe amaze kuvuga ati bya bigo byatinye gufata amafaranga, ni ikibazo turimo turabibona. Kandi muri bya akavuga ati ikindi gisubizo gihari ati nuko babarimu abahembwa amafaranga ageza ku 150,000 twabasoneye kuzajya basora umusoro ku mushahara wabo kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwa cyenda. Ariko ministre w'intebe yavuze ibyo amaze no kuvuga ati bya bigo ntibyifata amafaranga, azi neza ko abarimu badahembwa. Ndetse ubwo umwarimu aramusoneye, amusoneye se iki kandi umwarimu adahembwa? Cyangwa ari nge mvuga nti kuki abayobozi bacu bakunje gufata icyemezo? Ariko ashobora kubivuga gutyo wenda afite amakuru y'uko bahembwa. Oya na niba nzi ko badahembwa ministre w'intebe ntabwo yambwira ko ari gutabizi. Kugeza ubu bambwiye ibigo bibiri nibura bigikanyakanye. Hari ikigo kiri mu Mutara ariko bambwiye ko nacyo ruko Leta ifitemo imigabane iki gishobora guhemba abarimu, anekira nirashuri ryo kwa Davi. Donc ibyo bigo nibyo bigo byombi nibura makuru mfite kugeza ubu nibyo byonyine bishobora guhemba abakozi babo. Ibindi bigo byinshi byigenga byahise bisesa amasezerano barirukanwe. Usanga ikigo wenda hari nk'umusekereteri umwe, abadiriteri bahise bagenda, abantu bose. Donko iyo ministre avuga ngo twari abasoneye, navuze nese ministre abavuga basoneye ntibandi badahembwa? Nose urasenera umuntu umushahara adahembwa baramwirukanye? Nose ministre ntazi ko ayo mabaruwa y'abarimu ntitwayabonye twese, ari masirikare ntiyabonye ko basezeye, bahise babasezerera. Nese yasoneye imisoro bandi? Donko ngicyo cyemezo nkavuga nese icyo cyemezo gishyizwe muri gahunda yo kuvuga ngo ni ukuzahura ubukungu bw'igihugu, icyemezo gifashwe ku bintu bidahari? Ubwo se urumva ibyo ntibikwiriye? Byakabaye bigenda bite? Icyo twavuze muri iyo raporo wamaze kuvuga, hari ibyo twagiye tugaragaza. Icya mbere namaze kukivuga ni uko amafaranga Leta ubwayo Ministeri de Finance ariyo yafata akaba ari yajera itacishije mu bigo by'imari. Icya kabiri, usibye icyo kigo ayo mafaranga miliyari ijana bashyizeho, hari n'ingengo y'imari ubwayo ministre asa n'abafatanyije bagasa nk'abakora imibare ibihumbi makumyabiri na rimwe. Iyo ugiye muri iyo mibare nayo hari ikintu nduva mu kiganiro twigeze kugera naho, nagaragaje ko amafaranga yagenewe gushyirwa mu mibereho myiza y'abaturage ari hasi cyane. Iyo bije igenewe miliyari 133
ugasanga imibare bazafasha iri hasi cyane abantu imiryango 35 izagurizwa abantu 2021 baziga kandi bakavuga ati nyamara dufite miliyoni 1,900,000 birenga bagomba kushyirwa mituweli batishoboye ariko kumva iyo mibare iri hasi kandi namaze kuvuga hari abantu batagishobora gukora kubera nyine icyorezo cya covid nuvo abiyongereye bakeneye gufashwa ngo imibare yabo izamuke nti benshi ugasanga hari andi mafaranga bavuga bati tuyashyize muri Rwandeya irimo ihomba yahombagana mbere Rwanda uyu munsi idafite akazi kagaragara izakora kubera ko icyo kintu nakivuze hose ngigarukaho bagavuga ati turashyira mu bikorwa remezo bigari nko kubaka ikibuga cy'indege ugasanga mu mafaranga njyewe igitekerezo natanga amafaranga gushyira muri Rwandeya amafaranga yo gushyira muri mukubaka ibibuga by'indege cyangwa ibikorwa remezo bihanitse bita byarire inyungu akakanya abanyarwanda bidafite n'icyo bidashobora no kubyazwa umusaruro kubera icyo cyorezo cya coronavirus ingavuga na mafaranga nibayazane bayazane tuyashyire mu bintu byihutirwa byo gufasha abaturage twongere budget yo kuzamura ibero myiza y'abaturage urabona hari abantu mu minsi yashize imbere yuko corona yaduka basenyewe n'imvura mu bice by'uburengerazuba mu cyo by'amajyaruguru hari abantu basenyewe abo bantu uyu munsi sindumva n'umuntu kibavuga no muri bije batanze ntabwo abantu barimo kandi abantu amazu yabo yarasenyutse ndetse hari n'imihanda n'ibiraro byasenyutse muri utwo turere sinigeze mbibona muri bije ari muri icyo kiga ntibirimo muri ingengo y'imari 2021 ntabwo barimo abo ni abaturage b'igihugu barimo bagenda basubira inyuma hari ba bantu bari barasenyewe hano mu mijyi ya Kigali rya no hino ngo bubatse binyuranyije n'amategeko abo uyu munsi nta muntu bavuga nta yuza abo hari cyakeje none numvishije abo hirya muri Kangondo ngo bari bagiye kuri gasaba gusaba amafaranga bavuga tubwo nta amafaranga baduhaye tugiye gutera amahema ndagira ngo nibutse twigeze kugira gahunda yo kurwanya nyakatsi ariko niba abo bantu basenyewe muri kirya gihe nabo basenyewe n'ibiza mu minsi yashize nibyo niyo mihanda nibyo biraro bidasanwe bakajya kuyashyira muri Rwandeya no mu bibuga by'indege tubyara umusaruro kakanya ndabwira ko ya gahunda ya kurwanya nyakatsi yabaye mu myaka yashize turaza kongera kuyisubiramo dusange abantu bari kuko umuntu yaravuze ngo ngiye gushinga ihema nawe leta nenda nyakatsi ni ukuvuga ko rero n'amambu uvuga nti igitekerezo nkomeza gutanga ayo mafaranga yo gushorwa muri ibyo bintu muri iyi myaka nabashowe mu baturage n'amafaranga agende mu baturage ndivuga na ministre w'imari ubwo yaravuga ati ibyo bikorwa remezo bizatuma amafaranga abaho ariko ibikorwa remezo bizatuma amafaranga agera mu baturage akanasirikira ni bya bikorwa remezo n'abaturage bakeneye ako kanya gukoresha kuko niba abaturage ikiraro cyabahuzaga umurenge n'undi gisenyutse bakaba badashobora guhahirana urumva hari ikintu gihagaze amafaranga inganya mara bubatse icyo kiraro bakagisana uwo muhanda bakawusana ba baturage bakomeza bagahahirana kurusha cyake kibuga cy'indege bazajya gukoresha nta ndege zihari zo kuza kukigwaho muri umwaka wa 2021 no mvuga nti ayo mafaranga agenewe ibyo bikorwa remezo binini bigari muri iyi myaka 2021 nabashyizwe ngo mu baturage abarimo gusirikira no tuzamuro abaturage bacu babonye aho batura kuko ndavuga nti nayo mafaranga leta yatanze hari imidugudu bajye vuga y'icyerekezo yubakwa niyo fasha bati ko ndageza ko abasenyiwe nibiza n'abantu bari batuye hasi bazamuke babubakire hejuru mu mpinga noneho leta batange ibibanza abo baturage leta itanga amafaranga bubake noneho amafaranga nabo ubwabo bayaboneho bashobora kugura ibikoresho amafaranga kuko uyu munsi urajya mu isoko ariko mubabajire mubacuruzi iby'ubwubatsi bakubwira ati nta mafaranga ahari ndetse n'abacuruzi imyenda kubona nta mafaranga ahari nubwo bafungura ubucuruzi ariko nta mafaranga ahari kugira ngo amafaranga habe rero birasaba ko leta ireba ko igomba kuyashyira hahandagera mu bantu benshi muri rubanda giseseka benshi amafaranga agasirikira none abantu bakongera bakazamuka buhoro buhoro kurusha rwose kuko izo ndege n'ibyo bivuga by'indege nuko ndakubwiza ukuri iyo urebye amakuru n'ahandi mu bihugu byateye imbere usanga bizafata igihe ni ibintu bitazafata hasi imyaka itanu ni ukuvuga rero ko twigomeye imyaka ibiri mu myaka itanu ubwo bukungu buzaba bwazamutse wenda abantu bashobora kongera gupiganwa mu bibuga by'indege iyo myaka ibiri u Rwanda ni ruyigomwe rushyira amafaranga mu baturage rukora imishinga ifasha abaturage kwizamura hanyuma noneho indi myaka itatu igihe bazabavuga bati mu myaka ingahe noneho bashobora gushoramo ayo mafaranga ariko uyu munsi bashaka uburyo abaturage bacu bazamuka amafaranga yongera asubire mu bantu abantu be gusubira be kujya gutera ihema
abantu babe mu nzu zanya katsi twarwanyije ntizongere kuza mu nyuma ya covid nizarangira tuzasanje abateye amahema n'ibinshi n'ukuri nabonye umuntu uri kuba mu kintu cy'ikibanda hori akingisha akantu kwagatenge ndavuga nti uyu numwe mbonye hari nabandi coronavirus iraza kurangira dufite imiryango ingaye ibayeho muri ubwo buryo reka tujyuhuze n'ubundi n'umudepute wabajije ati ni gute amafaranga aya recover fund ni gute umuturage aramugeraho kuko ukoze imibare ufashe miliyari ijana ukagabanya na miliyoni yagabanyije kuri buri muntu utuye mu Rwanda ubwo udafashe imiryango aragera ku muturage ati ubwo atari ko mu bukungu bikorwa wenda uraduha terime y'ikintu bigenda ariko umuntu ashora kwicara gakabibara ari mu rugo nkuko nange nicara nkakora imibare nkavuganira katurebe wa mugani umuturage ni gutazafata kuri aya mafaranga akamugeraho ko ari amafaranga bisa nkaha agiye gukavaringa nyine igihombo abantu bakuye kuba bagira bivuze ko wenda yagomba kujya mu bacuruzi ariko hari n'ubundi buryo dushora gufata no mu bindi bihugu nko mu gihugu wenda by'ibituranyi hari byavuze biti twebwe isabune turayimanuye icyo umuturage azabona kuri aya mafaranga kandi atari uko wayamuhaye exactly mu buryo bufatika barongera bavuga bati ubwo ni ingero zimwe mu bihugu byabaye amazi turayagabanyije mu gihe ubu ngubu dusabwa kugira isuku nyamara n'amazi aracyari ikibazo ngirango hari umudepite wabibaje n'ubundi mu nteko aravuga ati amazi ko tuhana ibihe mu byumweru bibiri cyangwa mu cyumweru kimwe ugasanga bwaboneka biracyari ikibazo ariko ni gute umuturage azayageraho nico nchatse kumvikanisha nyine ni mu byo ni mu byo bitekerezo nari maze kuvuga niba amafaranga hari nashorwe mu mishinga ibyari inyungu abaturage tuvuge niba igitekerezo premier ministre avuze yuko ngo bagabanyiriza imishahara abo mu bigo abarimo bo mu bigo byigenga iyo babishyira ntakira ni igitekerezo muri ya document bavugaga nakoze iyo babishyira ku bakozi bose ku bantu barimo bakora uyu munsi bose ari abakorera leta ari n'abakorera ibigo byigenga ba bantu bagakorerwaho ya misoro ikurwa ikata ku mishahara leta ikabiyigomwe ayo mezi atandatu ikayigomwa ba bantu iyo wejeje imyaka urumva wa muturage abonye umugurira ukajya kugurira umugore agasokoresha imisatsi kuko hari icyo bamugabanyije ku musaho akavuga ati noneho ayangaya reka nje gusokoresha imisatsi wa muntu wo muri salon de coiffure amafaranga akaba mugezeho hanyuma umuntu urumva amafaranga nuko agera ku bantu ni ukuvuga ko leta yakagombye kugabanya ibyo bicoro byo rumaze kuvuga nibyo no mwitangaza twasaho uyu munsi na pesi imbere kuri twavuze ko bimwe mu ngamba zo kurwanya coronavirus leta igomba gukora harimo kugabanya ibiciro icyambere gufasha abantu bafite ikibazo cyo kubona udufukamunwa naratangaye kumva ko mu muryango umwe kubera ubukene abantu bafite umuntu akubwira ati njyewe nabuze icyo mpa abana cyo kurya ntabwo nimbona amafaranga 500 njya kugura agapfukamunwa ariko akavuga ati kubera ko nzi ko ninjya guhahira abana polisi iri bumfate mu rugo rurimo abantu batandatu ukagira agapfukamunwa kamwe bakajya bagatizanya umva niba hari ikintu kidashobora gutuma twirinda coronavirus ni icyo cyo kugira ngo abantu batizanye agapfukamunwa njye nkavuga nti noneho ikintu leta ishobora gukora ni ikore ku buryo abo bantu dufite abantu basanzwe bahabwa VIP dufite abantu bashinzwe baraba abajyana mu buzima uko bagenda unagihuze nuko mwavuze ko nta bushobozi bafite bwo kuba barinda cyangwa se bakurikirana abantu barwaye coronavirus abo bajyana mu buzima bashobora kugenda mu ngo nkuko bagenda bajya kureba za niba abantu bafite za mosquito spinet kugira ngo birinde malaria noneho bakagenda mu ngo bakavuga ati se izi ngo z'abantu bakenye uko n'umuntu tujya kureba za spinet bari bafite udupfukamunwa noneho abo bantu badafite udupfukamunwa baba andi n'ubundi leta isanzwe ifata abo bantu leta nibaho dupfukamunwa kuko twabonye amafaranga y'imfashanyo zirimo ziraza zaraje ndongo ikintu gitangaza nabonye mu meza ne gusa ngo gamba zo kureba ese abantu barafite udupfukamunwa aho bari hose ese abantu barubahiriza ya ntera ya metero imwe igomba gusigaramo ese abantu barakaraba abantu batozwe kubana na coronavirus ariko ntabwo ubuzima buzahagarara kuko coronavirus hari kandi tari icyorezo tutazijya kizahagarara tora tukavugiranye n'utubari tukavuga ibijyanye na siporo twafungura ho gato tutafungura kuko itse ni uruhurirane rw'ibintu byinshi ari ukuvuga ngo iyo mfunguye gym hari icyo siyansi ivuga iyo minisiteri y'ubuzima iratubwira iti ku buzima indwara yandura ku buryo ubu n'ubu ariko n'uburyo imyitwarire yacu nka sosiyete y'abanyarwanda iteye ese umunyarwanda ugiye muri gym ihangana undi ntamuramutse ese umunyarwanda ugiye muri gym amubwira iki bigena ibyo none ni umuco wacu
kuko mezi urufata izo meja zisingira kuri siyanse y'ubuzima zigashingira ku muco w'abanyarwanda ibyo twuva bihangana n'ibyo tutakwihanganira bigashingira no ku myitwarire tumenyereye mu mugi cyangwa se mu byaro no twakora combination n'ibyo byombi tukavuga ngo iki cyafungurwa muri iki cyumweru cyangwa iki cyafungwa niyo mvuga buri gihe uko inama guverinoma dusora ko kariste k'ibyafunze ibyafunguye ndetse rimwe n'ibindi twongeye gufunga icyo ni ibintu rwose dukora ku buryo kandi inama guverinoma yo guterana hagati abamandema nama menshi cyane ku buryo tuba twashatse ibisubizo nyabyo n'ubuneje dufite inzu kuri cyukumera igende zamukane ejo tuzongera duhure tugende tureba ngo mu byumweru bibiri twarekura iki mwabonye ko twabigenje ku bijyanye n'insengero byatwaye umwe kuna tuvuge ngo umunyarwanda ugiye gusenga yageze yitwara ati umuco w'abanyarwanda siyansi tubwira ko abantu bicaranye mu rusengero bikagenda ukuntu kubegeranya ahantu hose aho twakwita mass gathering bigenda uko ariko se umunyarwanda ugiye gusenga urigeze mu rusengero bimugendekera bite ese tumufungurira iki azihanganira ikindi nuko tubigenza ku buryo ni ibintu tugeze gukurikirana hafi umunsi ku wundi niyo mpamvu rero nk'iza football za gym zitafunguwe ariko nazo umunsi uzagera bitewe nuko tuzaba twabonye ubuzima byifashe twakoresheje miliyari 54 tugifite abarwayi bataragera no kuri 500 mu meza no kuko nubaruka zasanga dufite abarwayi bakeye ubu rero byo kubarimo bazamuka nkavuga ndetse none leta zakonsoma amafaranga angahe kuko twagiye kugura drone twagiye kugura ngo za robo none se robo ko uyu munsi ko ejo bundi numvishije ushinzwe ikigo gishingiye ngo subize icyo kibazo cyawe ushinzwe ikigo kijyanye n'iby'ubuzima avuga ati coronavirus tugiye kuyiha aba tujye gutegura abajyana muzima ari bo bazajya barwaza abo bantu babitaho none se ya robo niyo azayitungiwe mu rugo leta yaguze azayitungiwe mu rugo ajya gukoresha nuko hari igihe nabyo navugaga bashora amafaranga abazuje gukoresha bashora amafaranga ntadakwiriye mu gihe kitari ngombwa bitari ngombwa asanga bashora amafaranga mu bintu bidafitiye inyungu abaturage bashora amafaranga kugura za drone na za robo uyu munsi basanze icyorezo kirimo gikara bavuga bati none tugiye kwifashisha n'abajyanama b'ubuzima ubwo se za robo baguze zizakora iki zizaba zigiye serivisi iki kize ubona ari nk'iki impamvu yatumye bazigura niwo koze analysis yabyo nge niwo ni ikibazo cyakindi dukunda iteka dufite ukuntu dukunda gushaka kugaragara neza cyane hanze kuko cyo giye bya twavuze ko twaguze robo ibinyamakuru by'isi yose byanditse mu Rwanda bari mu bantu bagiye gutangira kuvuza coronavirus robo twa dufite abarwayi bangaye batageze no kwijana ko dufite arwaye tugeze ku ijana umunsi dufite arwaye bari muri 900 birasaba ubushobozi bwinshi kandi amafaranga yarasesaguwe mbere none uyu munsi indwara iragenda ikura nta mafaranga ahari kuko mbere badufashije ntabwo bazakomeza kudufasha kuko amafaranga twayakoresheje nabi icyo warumbaje uvuga uti abo ba twakigaye koko kuko ntabwo iriya ndwara ni indwara n'abashakashatsi n'abahanga batashobora guhamya uko abantu bayihererekanya ubatanye kuvuga bati noneho yandurira no mu mwuka ni indwara n'abaganga ubwayo bataramitiriza isaba ibintu byinshi mu kwirinda none umuntu koko utarize iby'ubuganga baramubwira ngo niwe ugiye gufata coronavirus ngo rero bategura bari uzajya ujya gusura abo bantu njye niyo mpamvu nanga igitekerezo aho kugira ngo umuntu bavuge ngo najye kuvura abo bantu leta ni ngombwa neza inshingano zayo abantu banduye leta nikomeza bari bafata ansharije abari yibitaho kugira ngo birinde ko icyo cyorezo cyo gukomeza kujya mu bantu icyabo bajyanama nge numva bafasha leta nuko bagenda mu ngo z'abantu bakareba ba bantu badafite udupfukamunwa bakatuba ku buryo udupfukamunwa umva tubitegeko uko umuntu atashobora kujya mu muhanda atambaye abazi ko adashobora kujya mu muhanda adafite agapfukamunwa baba bajyanama bamenye ko hari ingo zidafite udupfukamunwa leta ishyira kugura robo leta itanga amafaranga abantu bagura udupfukamunwa icya kabiri leta igabanye ibiciro ku mazi igerageza igezama amazi ku baturage kuko tumaze kubona ku isuku iri mu bintu bya mbere byo kurwanya coronavirus hanyuma n'ibiciro by'isabune bijye hasi kuko wa muntu warumenye gukaraba amazi gusa ntabwo azavuga azumva ko hari icyorezo cyaje ngo ajye kugura isabune kandi impamvu atayigura si umwanda harimo n'ikibazo cy'ubukene ubundi buryo busanzweho gama banke n'ibigo by'imari mu gufasha abakora ibikorwa by'ubucuruzi kikaba kigamije kugoboka ibikorwa by'ubucuruzi byagezweho n'ingaruka ku buryo bw'umwihariko n'icyorezo cya coronavirus ariko ubundi byagendaga byakoraga neza bishyuraga amabanke bishyuraga imyenda yabo bishyuraga imisoro ariko akazagu kugira ibibazo bijyanye n'icyorezo ndetse n'iriya minsi yashize
badakora icya kabiri ntabwo ari ikigega gifasha gushora imari nshyashya ni ikigega gifasha ibikorwa bisanzwe biriho kugira ngo ba nyirabyo babone amafaranga yo gukoresha no kugira ngo bongere babyutse imirimo yabo niyo mpamvu atari amafaranga n'igihe kirekire n'amafaranga yunganira kugira ngo ibikorwa wacuruzaga warufite uruganda ukeneye kugura ibikorwa nka raw material ushaka se kugira ibyo yishyura kugira ngo akore ibyo agomba gukora acuruze cyangwa se muri serivisi mu bucuruzi n'amafaranga yo gukoresha mu bucuruzi ntabwo amafaranga yo gushora bushyashya harimo rero ubufasha bw'urwego rwo mu bice nka bitatu icya mbere hari umwihariko w'amahoteli amahoteli turabizi neza ko yagizweho ingaruka kurusha ubundi bucuruzi bundi bitewe n'uko ibikorwa by'amahoteli bishingira cyane ku bukerarugendo kandi muzi ko ubukerarugendo bwahagaze neza neza ndetse bo nta nubwo ari mu gihe twagiraga icyorezo hano mu Rwanda bwo bwatangiye kugerwa n'ingaruka kuva icyorezo cyatangira no mu bindi bihugu urebye kuva mu ntangiriro z'umwaka amahoteli yatangiye kugerwa n'ingaruka kugeza none aho biho icyorezo nivuga ko hari niyo mpamvu uvuga nti leta nireba hangombwa igomba gushora amafaranga hafasha abaturage giseseka hafasha abantu kwirinda icyorezo cya coronavirus hafasha abantu kuzamura ubukungu aho kujya gushora amafaranga muri bya bintu bituma hanze tugaragara neza tuvugwa neza nge nashimishwa nuko tuvugwa neza ko coronavirus abaturage bacu bose bafite agapfukamunwa abaturage bose bashobora kugera ku mazi meza bagakaraba abaturage bacu bose bashobora kugura isabune bagakaraba tukavuga tuti ingamba zose zo kwirinda coronavirus turazifite none ubuzima bw'igihugu bugiye gukomeza kuruta kujya gushyira amafaranga mu bintu bitadufasha kurinda coronavirus bidafite n'icyo bimariye abaturage wenda icya covid reka tube tugishyize hasi ku ruhande turebe mu bundi buryo busanzwe bureba n'ubundi ibintu bitandukanye cyane cyane binatuma ibyo byose binagerwaho cyane cyane kubabyimirije imbere twafata nk'urugero mu minsi ishize hari ingero mwagiye mutangaza abarwanashyaka banyu bagiye baburirwa irengero abandi mukavuga ko bagiye bicwa mu buryo bw'amayobera budasobanutse ndetse n'amaperereza ntakorwe icyo si cyo mwisangiye mwenyine hari abandi tuziye amaperereza atageze akorwa bagiye bapfa ariko amaperereza byari ngombwa ko akorwa ariko tukumva ntabaye turareba n'ubundi ku bantu batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se bagaragaza ibitekerezo byabo ko babyumva aho umuntu ashobora kuvuga ati ngewe kubera uburenganzira bwanjye iki ntabwo sinyumva sinkeneye nta nubwo nshaka no kukijyamo dufate nk'urugero hari umugabo umwe witwa Karasira n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'ikoranabuhanga yitwa Karasira Aimable mu minsi ishize kaminuza yamwandikiye imusaba gutanga ibisobanuro ariko mu gutanga ibisobanuro harimo ibyo yabazwaga birimo nko kuba yaravuze ko u Rwanda rutizihiza umunsi w'ubwigenge ahubwo ngo rwizihiza umunsi rwa FPR yafatiyeho ubutegetsi icyo ni kimwe mu buryo bamusabye mu busobanuro n'ibindi bitandukanye nawe ngira ngo wenda nibukurikirana ibikorwa nk'ibyo warabibonye hanyuma umuntu akibaza ibi bintu bizagarukira hehe cyangwa se wa mugani nk'uko yabivuze hongera habeho MRND tumenye ngo ishyaka riyoboye ni rimwe hanyuma tumenye ko nta muntu ugomba kujya ku ruhande mbese tugira ibyo tumenya nibavuga ngo ni hano naha itegeko nshinga ati rihindurwe ubyo ni mu kiganiro twagiye ati kuko harimo ingingo itwemerera kuba umuntu yavuga ibyo ngibyo byose bigarukaho none itegeko nshinga koko rikomeza turihindure dusabe twandike barihindure dushyigikire uriya muntu wavuze ko twimika umwami tumushyigikire turebe abandi bantu mumushyigikire donc nimwe ndavuga kugira ngo byibuze ibyo bintu bibashe gukunda he kujya hagira umuntu babaza ngo wavuze ibi ngibi kandi bitari ngombwa nyamara itegeko nshinga ribimwemerera
urakoze mbaze ikibazo kirimo ibintu byinshi kirimo ubwami na Repubulika kirimo itegeko nshinga n'ikibazo kivangavanze kirimo ubwisanzure mbonda gerageza kugisobanura cyambere cyo ntabwo ahantu hari ubwami bivuga ko hataba demokarasi tugira ngo rwose abari cyo kintu bagikure mu mutwe kuko dufite ibihugu byinshi bwa ibihugu by'Abongereza ibihugu by'Uburundi birimo abami kandi nyamara birimo demokarasi ntabwo rero bivuze ko abantu bari isanzura bagatanga ibitekerezo abantu nta muntu uzire igitekerezo kinajya rongombwira abantu mu mutwe wabo batekereza ngo ubwami bwazatuma abantu batavuga ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuko n'ubwami habamo ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ikintu kijyanye no gutanga ibitekerezo mu gihugu cyacu nkunze kukivugaho turacyafite urugendo rurerure turacyafite urugendo rurerure kubera ko turacyafite urugendo rurerure kubera ko hari abantu batari babyakira neza donc umuntu atanga igitekerezo umuntu akavuga turi umuntu n'umwanzi w'igihugu donc umuntu numva ko igitekerezo ntaje kubanza gusesengura se kira gitekerezo afite gifite ishingiro ushobora kuba ntekereza ku gitekerezo cyangwa gifite ishingiro kandi nta shingiro gifite ariko nakivuze kuko nibyo ntekereza nawe ufite cyawe n'undi afite iki icyiza cyo gutanga ibitekerezo binyuranye nuko mugeraho mukagira icyo mukuramo gituma nyine mwubakiraho mukubakiraho mukubaka igihugu cyanyu ntabwo rero urwo n'urugendo rurerure turimo mpora mvuga mu byo ndimo mparanira nuko abayobozi b'igihugu cyacu bakumva ko umuntu gutanga igitekerezo kinyuranye na gahunda bafite si ugusenya igihugu si ukwanga igihugu ahubwo nukureba nukureba akavuga ati se kira gitekerezo uriya muntu afite koko nta wenda nticyagira icyo kimarira igihugu kuko no mu Kinyarwanda turavuga ngo umutwe umwe wifasha nta ntiwifasha gusara nuko abantu bakeneye ibitekerezo binyuranye igihugu gikeneye ibitekerezo binyuranye kandi ntabwo dushobora gutekereza kimwe ibyo ntumura mbivuga ntabwo miliyoni 12 zatekereza kimwe ntabwo bishoboka gukunda ahantu rero dufitiye ikibazo gikomeye cyantunguye kaminuza ubundi ni isoko ni ivomo ry'ubwenge niba hari ahantu haba le débat zinyuranye ni muri kaminuza kuko muri kaminuza icyo bakora ni iki ntabwo ari nko muri primaire cyangwa secondaire mwarimu ufite n'uburenganzira undi muri kaminuza no kujya impaka na mwarimu ukamubwira ko ibyo ntimo kuvuga atari byo kuko ni hahandi muri kaminuza ugomba gukora ni iki ni ugutyaza bwa bwenge bwa bukakugisha uburyo bwo gutekereza bw'imitekerereze ni ivomo ry'ubwenge kubona rero ivomo ry'ubwenge hahandi hagomba kuba débat zazindi zinyuranye abayobozi baho hantu batinyuka gufata umwarimu umwe uhakora bakamubwira bati ibintu uvuga ntabwo tubyemere ntabwo kubyemerewe bari ikintu numvishije kinkubise hasi n'icyo ngicyo kubona ubundi ahandi hose baravuga no mu bihugu yewe bifite bwikanyize bukabije ariko muri university ubundi nindakumirwa kuko bazi ko ni hahantu abantu batangira ibitekerezo binyuranye kuko ni hahandi navugaga niho batyariza ubwenge bwawe niho batyariza imitekerereze kuko na mwarimu niyo yaguhaye nka sije yo gutereta arakubwira ati si ngombwa ko twemeranywa na guverinoma rusange twafashe icyemezo cy'uko abantu binjiye muri kasho turabapima ndetse n'uyivuyemo aramutse yivuyemo agiye kujya muri gereza naho turamupima kuko ni abanyarwanda tugomba kwitaho tukabakurikirana nabo ni ikintu twitaho cyane ku buryo ni nk'abandi bose bahurira nk'uko bafata na transit center yindi abantu barimo turabapima kugira ngo turebe uko bahagaze uwinjiyemo yaba afite ikibazo akajya muri isolation yaba atagifite akajya mu bandi ariko nanone akaba na test zihoraho ziriragwiriye kugira ngo turebe ko aba bantu bahuriye ahantu hamwe bameze neza honorable Haneza njye avuga ariko ibihano bishobora bihabwa abarenze kuri amabwiriza aya mabwiriza mu by'ukuri ni amabwiriza agomba kubahirizwa kuko aha iyo uyarenzeho ntabwo ari wowe mujye ujye ushobora kuvuga ngo reka mbe nk'urugero rumwe iyo umuntu umubwiye ngo wenda utwaye imodoka wihuta umuntu wicaye imodoka wenyine akarenza speed limit akirukanka ashobora kuvuga ati ndirukanka wenda ndapfa njyenyine kandi nawe ntitumwemera ko apfa ko none n'umunyarwanda tugikeneye ariko noneho kuri ibyo kwambara agapfukamunwa byo kubeza amabwiriza aho ntabwo ari wowe wenyine urareka kubahiriza wanduze n'abandi bose niyo mpamvu nyine twese ubona tutwambaye nuko iyo mba ntakambaye nkaza nkanduza abantu 10 nubwo ngo icyo gihe singewe nanduje abaturage bose kuba rero hagiye bihano ni ukugira ngo abantu bagire iyo discipline yo kumva ko
reba ubuzima bwawe ariko n'ubwo abagenzi bawe bandi b'abanyarwanda bose dukeneye kubaho ari wowe dukeneye kubaho ubahukanaho neza n'abandi banyarwanda wenda icyo abantu baganira ni uburemere ubukana bw'icyo gihano icyo cyo tugenda tore dukurikije aho ibintu byabereye na intention umuntu arafite mu kugikora ariko kuba ibihano byabaho byo twumva ari bisanzwe hanyuma honorable Minani yabaje atese hari ubushakashatsi bukorwa ati mwatubwiye ko hari ingamba nyinshi atari ko nta ngamba y'ubushakashatsi mwavuze atese mu Rwanda tuzarindira ibyandi bakoze twakira umuti gusa ati kandi nabonye amafaranga muri budget ari umwaka usiye n'umwaka ahari nibyo ntago abashakashatsi bacu bicaye naho minisitiri w'ubuzima arabenda araza kubabwira details birimo gukorwa ariko ntabwo abashakashatsi bacu basanzwe bakora ubushakashatsi mu bw'ubuzima n'undi bicaye dufite abantu bize siyanse za farumasi bize gukora imiti dufite n'abaganga dufite n'abantu mu zindi domaine bafasha ku buryo ntabwo bicaye ariko nta wundi bubabwire ngo mu Rwanda ruzavumbura umuti cyo nabwira nuko abanyarwanda bakomeza gukora research zabo kuva na mbere yuko na ya COVID iza barakomeza n'ubwo ntabwo bicaye ariko ntabwo ndabwira ngo bageze kuko nyine n'abandi muziko ibyo ni bitavuga ngo bitamenye aho bigeze biterwa nuko result bagenda abona zibisobanura hanyuma honorable Minani ongera avuga ati ariko ibihugu duturanye ati ese ntibizakomeza ntibizakora mu nkokora ibyo twagezeho ahangaha navuga ko twe turakora nk'igihugu ibyo dushobora hano imbere wacu ariko tunifuza ko n'ibihugu duturanye nabyo byakomeza kurwanya icyorezo iwabo aha rero navuga ko ntacyo dutegeka ibihugu duturanye ariko icyo nababwira tuganira nabo kenshi tujya inama tukungurana intekerezo za consultation ziraba nyinshi cyane hagati ya minisitiri na bagenzi bo muri ibihugu duturanye ariko again igihugu nyine kirigenga ntabwo twe nk'abanyarwanda dukora bitureba twageza ku kugabanya ibyatuma twandura niho twabwiraga ibyo kwimura ibigo abacuruzi bazana intwari kuhanze babanza gupakiriraho aho bakururira tukabijyana Kagitumba tukabijyana Rusumo tukabijyana Cyanika ibyo byose ni urwego rwo gukora ni myiza n'abo duturanye kugira ngo twinde kuzana icyorezo kitwinjirane cyongera uburwayi ariko ntabwo nabwira ngo umuntu duturanye tuzamutegeka ibyo akora ariko nabwira ko mu West African Community hari amanama ahoraho abaminisitiri b'ubuzima baravugana kenshi abaminisitiri b'ubanyi n'amahanga baravugana abaminisitiri b'ubucuruzi baravugana abaminisitiri ba transport baravugana ariko again igihugu kirigenga nyine ntabwo twa dictating ibindi gucyo uburyo bishyira mu bikorwa ingamba hanyuma honorable izabiriza aza kuvuga ati kwashimira recovery fund yagiye recovery plan kuko nkuko nabisobanuye recovery plan dufite ni plan ni cyane muri yo ifite component imwe ikaba recovery fund ari amafaranga ari cyakigega nyine gifasha business zahungabanye hakabamo noneho n'izindi programu zireba urwego rw'inganda ibyo dushobora gukora vuba mu nganda zacu nayo na